aba bantu ugendeye kuri no Real twabonye mu byukuri nubundi batazanakoreshwa kenshi mu byukuri kuri muri no saison kuri Karimbe kuri Carlo Ancelotti umuntu yavuga ko ni mpungenge kuri no equipe ntagari mpungenge ahubwo ni gestion ni gestion ya reka mbere ku mutozo y'umutozo uri macuwa turavuga Modric imyaka 37 ni gestion y'umutozo uri macuwa muri iyi situation igikombe cy'isi cya Qatar cyatanze ukinisha gute umuntu w'imyaka 33 kuzamuka match 6 buri cyumweru ku buryo buhoraho abatoza afite exercice zo gukora et puis season of movies Real niyo kipe ya mbere kwisi ubu iyoboye izindi kwisi mu kintu bita digital transformation Digital transformation ni gute imyitozo yari yarabigeze ku rwego rwaho technology ifite mu ruhare rwa 60% mu myitozo yari yari niyo ya mbere. Ikintu bita performance y'umukinnyi ni ikintu bakina na digital metrics. Sibyo. Ibipimo rwose bijyanye n'ikoranabuhanga. Ibipimo bijyanye n'ikoranabuhanga rero muri sport birakwereka ngo uyu muntu yinjiye muri zone rouge ntacyo urenzaho. Bavuga ko arimwe mu ntwaro zifasha uyu nguyu uyu Ancelotti nta cyarenzaho uriwe wese icyo yuricara ibindi bikazabiza nyuma ni ibintu yubahaje rero cyane nta mvune Karim afite ahubwo afite yaravuye mu irwariro vuba nta kindi kibazo kidasanzwe batubwiye kuri Modric sibyo kuvuga gusa ngo ntagomba gukina Valverde niwe nawe warufite ikibazo Valverde nawe iri yashino maya match zose byanze kunza arahagira iyo match ntaze kuyikina hari match ugeraho ngaho ukavuga kuti yingiyi nina nabona rimwe namahirwa ariko au préalable je vano kwitakaza ubuzima bugakomeza nkazabo ni concentrate ku kindi gihe naho bundi ibyo she havuga ati twabibonaga ko Lipschick iri buze kugorana buri umutoza bayabibonye mbere umutoza akaba yabibonye mbere rera gategura scenario zose ziza gushoboka cyane cyane na groupe ikindi cyakabiri rero yari ntago attention ntago yari yageza kuri groupe za Man City ahari abakinnyi babiri ku mwanya umwe ntago ntago byari byaza daso sans cyangwa se nibi nabafite ntago bose banganya ku rwego rumwe so n'imyaka ntago bingana ubona undi afite abakinnyi bakiri bato wenda undi afite uburyo ajera bano bakinnyi abakuru gusa mu byukuri n'aba basore ba Leipzig nabo bashakaga insinzi kandi nabo bayibonye imbere y'ino equipe ya Real Madrid nubwo she uvuga ngo Real yari igarutse nibyo yari igarutse ariko nyine aba basore ba Leipzig baza kwihagararaho cyane basigaye imikino ibiri muri ibiri cyangwa umwe n'umwe umwe umunsi wanyu musigaye bya byose Real deja ni qualifié sibyo kubera ko ikipe ya Shakhtar Donetsk iyo ifite amanota 6 nuko ntabwo yashyikira Real Madrid ahubwo Real Madrid ndetse na Leipzig ni bo bagomba kurwanira umwanya wa mbere so mu byukuri navuga ko nanone ku rundi ruhande kuri declaration Thibaut Courtois yavuze umuzamu wabaye wa mbere ino saison yabaza ngo abantu twa ngo imbere yanjye mwa defendaga nabi kubera iki mbere na mbere nabonaga uyu musore Aurélien Tchouaméni peut-être jado peut-être match stanye kuba nyinshi kuri uru musore wa 22 ans byamugoye cyane kugira ngo abashe yiramantaga cyane twa abarege umukino kugira ngo abashe kugonga kugira ngo abashe gucunga neza uri mu mugongo we witwa Nkunku kuko akinira inyuma ya Silva umwataka nabonye byamugoye ya Sentinelle ubita Aurélien Tchouaméni bityo na defense yari MP expose uziko defense yari azanye uyu nguyu ukuze kuba uyu nguyu seki encore nacho merci plus Rudiger donc nabonaga ko defense isa nkaho yari Militao ni wohari Militao Rudiger nacho ku ruhande nacacaga ku ruhande nabonye byabagoye cyane ku buryo Thibaut Courtois kabisa ahubwo yari kubana byinshi ariko mfite ikibazo shehe nari nabona Tchouaméni
Certain Casemiro ou certain Kroos? C'est une très bonne question. Très bonne question. Ngembona Aurélien Tchouaméni à partir même de Monaco. Awayavui. C'est un cross que Casemiro. Urakoze cyane. Rwose exactement. C'est un cross mais c'est kubera iki turikuvuga gucyo. Est-ce que arabajije ati ski ni Casemiro Casemiro ni ndubundi. Casemiro ni numero 6 kasamutwe ujyo tubwira. Kasamutwe kaguma iruhande rwa defense gakora isuku. Y'imipira igiye n'icara cyarahari y'abanzi. Abakini nka Casemiro. Sibyo? Abakini nka Casemiro n'abakini bakinira muri mpande eshatu nto imbere ya bamyugariro. Ngo niba abandi bakora akazi ntikaribwe. No, Sal Bulo niwe bafite numero 6. Niko kazi kabo. Niwe numero 6 kabo. Niko kazi kabo. Siri Makerere. Instir ki encore même Fabinho wa Liverpool. Still Rodri wa Manchester City asanya. Partey muri Arsenal. Still Partey muri Arsenal. Yo umwe ashobora kuba ari afite le volume du jeu muri ya zone ye a controller ya zone atari ngombwa ku mwasosiya undi numero 6. Sibyo. Ariko uyu musore d'origine camerounaise. Aurélien Tchouaméni. Nibyo yaje muri projet ndende jado kugira ngo asimbure uwo Casemiro. Ariko muri profil umukinyi box to box. Voilà. Kushuko ya. No, mu kibuga harimo na cross. Na kuko ibyo uri muvuga hano byavuye ikipe ya Lipschig. Lipschig yari bize ko byanze bikunze. Tchouaméni ntagashobora kugira discipline yo kuguma muri defensive box, yo kuguma umunyeri ya defense. Umubwugarizi byanze kunzaraza gukenera kuvamo ngagenda gimbe. Ntabwo ari buze kugira discipline. Kuri mu mugongo we ifosuri nyishye kino uri mu mugongo we ni wa mu numero 9 di muri mu mugongo ifoko rero ho kugira ngo amuje imbere Aurélien Tchouaméni aje imbere yuri mu mugongo we agomba kujya inyuma ye nako kujya inyuma ye sinzi ko ndi bubisobanure uko na ubunguye nakinira mu mugongo we ari buzana ibibazo byinshi muri axe centrale ahubwo discipline ni kugira ngo amukinire imbere so ako kabazo ariko numukinyi ubishoboye jado kuko ari kunusha mutoza transform umuntu abishobora discipline tactique abishobora mutse neza abishobora guterera abishobora urumva iyo defense ya yo mu vandimwe ya Ancelotti iyo ari equipe basuzuguye yumva ashaka kudomina defense ye itangira inyuma y'urubuga rw'amahina rwabo abakini nk'aba ba Tchouaméni biraborohera icyo gihe kubera ko hagati ye na defense bayamwegereye ku buryo nagira ya discipline tactique uri muvuga biraza koroha. Iyo uhuye rero na equipe nka Lipschig nayo ikugumisha iwawe itorohera defense ihora kuri alert bingana kuriya aho shehe ntago bikugendekera neza ubizi ko umunsi wawe aramutse nabe. Kabisa kubisobanuye neza uyu ntagare natural defensive midfielder ahagariwe yes. Babandi babahanga mu gusoma zone iki kibazo yarabaje cyane ntagara abahanga aba naba modern defensive midfielder kuko buriya uyu nguyu Tchouaméni ministry imwe burya na Badi Young bashobora kuba ari abahungu babahanga mu gukora amasweep yoroshye imipira hariya ariko bahuye n'ikipe ibasunika ku rukuta nta mahoro bagira ntagara aba defenseur wundi muri bo nta mahoro bagira so babaweza muri role zabo iyo ari abahanga muri possession nka equipe yabo kuko ubwabo nacyo rese aba defenseur ni centre travaille kuri Carence ati kuko ari muri projet afite 22 ans kongera buri kanya kumuplasa buri kanya kumwibutsa mu yandi magambo rero twabonye uburyo bagowe cyane kuri uyu mugoroba mu yandi magambo rero no kuvuga ngo nta Carvajal cyangwa Mendy kariya kazi kazajya kagorana kandi Jado buriya ntabwo wava muri AS Monaco kuri iyo age uhite wiyempuza mu buryo bukomeye kuri Real Madrid ntabwo bikunda kuko ari muri projet c'est fort possible nyine ko yazabijya oya kwiyempuza ko byanagorana kubera ko n'umuntu ntagaze asangamo icyuho urumva kuko Real Madrid uburyo yubaka ikipe yabo ntago yexpose umukinnyi uwo ari wese mushyuje no
urabyumva ntago expose umukino umwe rukumbi wabaye nkaho aba expose ni gihe cya Zidane burya ni ntuza ni Jovic wari waguzwe ava muri Frankfurt umwataka aho yarataga ibitego ubona babikeneye nibo byibuka Jado byari nyuma y'iryenda rya Cristiano Ronaldo ndabina mwangira bitabina mwangira uyu munsi ntarazo kugeza ubu ntago byari byongera kwemera naho abandi bose baje mu nkuyu Kamavinga araje agenda afatisha boro kubera ko siwe ngenderwaho so araza kuba role ntuza player ukina role runaka ariko siwe ngenderwaho haraza kuza umudefensive umwe asange mabande ariko siwe nsanzwe ngenderwaho so Rudiger araza kongeramo iyo ntuzi effective benini ariko siwe ngenderwaho ndibaza nk'ibintu byabaye kuri Eden Hazard iyo bikimubakiri mu Bwongereza aba yarapfuye kera kugira ngo nta ube muhanuka noneho iyo uje ugahora na equipe ifite iyo forme ifite style yayo bikagusaba buhanga bwo kwiadapta ni sawa ariko nk'iro ya Chouameni nyine naka kacimo ka Leipzig yari giye abantu bagira umukino mubi ariko nubundi Real nka groupe ni equipe ikomeye gusa ntutekereze ko umugoroba umwe buriya umuntu kuza amagano kararusimbuye watwaye Champions League 5 nka Casemiro uhumeye kuri ya mwanya ntabwo kuba muri groupe byose yari yashyizeho n'undi mwana ukiri muto muri experience na Tama Eduardo Kamavinga wabonaga ari ikipe n'imbere wareba bari bahari icyo Real yatweretse ni ikipe igomba iteka kuzaharanira gutitiza ba myugariro babo bakina nabo ariko nayo igihe izahora n'ikipe iyireba mu maso ikagera kwa ba myugariro bayo izakubaganirwa yose none se mwakushize ni Thibaut Courtois wagoraga mu mukino niyo mpamvu yabaye mu mzamu mwiza yabaye mu mzamu mwiza batsinzwe ariko ntago bavuye ku mwanya wa mbere gusabira